Yesu Kristo ashimwe. Tugeze ku munsi w'135 turi mu gitabo cya Yobu. Reka dusome mu izina rya Yesu. Uyu munsi turakomeza n'ibice 30 gukomeza. Ariko noneho abonduta ubukuru kuri ubu nibo bampinduye ibitwenge, ndetse na ba se n'agayaga simbegereze n'imbwa zirinda umukumbi wanjye. Ni ukuri imbaraga z'amaboko yabo zamarira iki ko ari abantu b'indogore batazarama. Bahotoreshejwe n'ubukene n'inzara, baguga umukungugu ahatabona mu bisanze no mu bigugu. Batungwa n'intarano zo mu bihuru, kandi bahonda inguriho ibyo kurya byabo. Bagacibwa mu bantu, bahabwa induru nk'ibisambo, bigatuma batura mu mikoke, mu myobo yo mu butaka no mu masenga. Basakuriza mu bihuru, biryamira hamwe munsi y'ibisura. Ni abana b'abapfapfa, ni ukuri n'abana b'abatindi, ni ibicibwa mu gihugu. Noneho mpindutse imbyino yabo, ni ukuri ndiciro ry'imigani yabo. Baranzinutswe baranyitaruye, kandi ntibatinya kunshira mu maso. Ubwo Imana yareguye injishi y'umuheto wayo ikambabaza, nicyo gituma bareka kwifata kose imbere yanjye. Iburyo bwanjye hahaguruka igitero, basunika ibirenge byanjye, bantegesha inzira zabo zirimbura. Inzira yanjye barayica, batebutsa amakuba yanjye ari abatagira gitabara. Baje nk'abanyuze mu cyuho kinini, bansumirira mu mivurungano. Ibiteye ubwoba binyerekeyeho, icyubahiro cyanjye cyagiye nk'umuyaga, kandi guhirwa kwanjye gutamurutse nk'igicu. Ubu bugingo bwanjye bunshongeyemo, iminsi y'umubabaro yanshyikiriye. Amagufa yanjye yampinguranije nijoro, kandi sintuza kuribwa ngo noroherwe. Kubw'imbaraga z'indwara yanjye, umwambaro wanjye uranyaraye, urankanaga nk'ijosi ry'umwambaro wanjye. Yanjugunye mu byondo, mpinduka nk'umukungugu n'ivu. Ndagutakira nyamara ntunsubiza, nahagarara ukantumbira. Wampindukiye inkazi, undenganisha imbaraga zose z'ukuboko kwawe. Unteruza umuyaga ugatuma njyanwa nawo, kandi umpinduza ubusa umugaru. Nzi ko uzangeza ku rupfu, mu nzu itegekewe abazima bose. Ariko se umuntu ugiye kugwa ntiyarambura ukuboko? No mu makuba ye ntiyatabaza ku bw'ibyo? Mbese sinaririye uwari mu makuba, umutima wanjye nturagaterwa agahinda n'umukene? Iyo nategerezaga ibyiza hazaga ibibi, nategerezaga umucyo hakaza umwijima. Mu nda yanjye harahindurwa ntihagire ituze, iminsi y'imibabaro ingezeho. Ngenda nsuherewe, singira izuba, mpagarara mu iteraniro nkavuza induru. Ndi umuvandimwe w'imbwebwe n'inshuti y'imbuni. Umubiri wanjye urirabuye unyomotseho, n'amagufa yanjye yokejwe n'ubushyuhe. Nicyo gitumye inanga yanjye nayo iboroga, n'umwironge ukagira ijwi ry'abarira. Nasezeranye n'amaso yanjye, none se nabasha nte kwifuza umukobwa? Icyo ni igice cya 31. Icyo Imana itanga kivuye mu ijuru ni iki? Kandi ishobora byose itanga murage ki uva hejuru mu ijuru? Mbese kurimbuka si ko kugenerwa umunyabyaha, ibyago bigategekerwa inkozi z'ibibi? Imana ntiyitegereza inzira zanjye, ikabara intambwe zanjye zose? Niba naragendeye mu binyoma, ikirenge cyanjye kikihutira kuriganya, henga mpimirwe ku minzani ireshya, kugira ngo Imana imenye gutungana kwanjye. Niba intambwe zanjye zarateshutse inzira, umutima wanjye ukayobezwa n'ibyo amaso yanjye areba, kandi niba inenge yaromotse ku biganza byanjye, ndakabiba hasarura undi, ni ukuri imyaka yo mu murima wanjye irakarandurwa. Niba umutima wanjye warashutswe n'umugore, nkubikirira ku muryango w'umuturanyi wanjye, umugore wanjye aragasera undi, kandi ashakwe n'abandi. Kuko icyo cyaha ari kibi gikabije, ni ukuri ni ikizira cyo guhanwa n'abacamanza.
kuko cyamera nk'umuriro ukongora ukageza ku kurimbuka, kandi cyarandura ibyo nungutse byose. Niba narahinyuye urubanza rw'umugaragu wanjye cyangwa urw'umuja wanjye igihe bamburanyaga, none se ubwo Imana ihagurutse nabigenzane? Mbese yangenderera nayibwira iki? Cyo ye, iyandemye mu nda ya mama si yo yamuremye? Iyaturemye mu nda za ba mama si imwe? Hari ubwo nimye abakene ibyo bifuza, cyangwa se ngahebya amaso ku mupfakazi, cyangwa nkiharira ibyo kurya byanjye imfubyi ntibiboneho? Ahubwo uhereye mu busore bwanjye yankuriye iruhande ndi nka se, n'umupfakazi namuhagarikiye nkiva mu nda ya mama. Niba hari uwo nabonye wishwe no kubura umwambaro, cyangwa indushyi ibuze icyo kwiyorosa, niba urukenyerero rwe rutampaye umugisha, kandi ntasusurutswe n'ubwoya bw'intama zanjye, niba narabanguriye imfubyi ukuboko kuko mfite umfasha ku irembo, noneho urutugu rwanjye ruragatandukana n'umubiri, n'ukuboko kwanjye kuvunike gutane n'igufa, kuko ibyago biva ku Mana byanteraga ubwoba, simbona uko mbasha kwihanganira gukomera kwayo. Niba naragize izahabu ibyiringiro byanjye, nkabwira izahabu nziza nti ni wowe nishingikirijeho, niba narishimishijwe n'uko ubutunzi bwanjye ari bwinshi, ukuboko kwanjye kukaronka byinshi, niba naritegereje izuba igihe riva, cyangwa ukwezi kugenda kurabagirana nkabiramya, kandi umutima wanjye ugashukashukwa rwihishwa, n'ikiganza cyanjye nkakinyweraho isubyo, ibyo nabyo byambera ibibi, biragahanwa n'abacamanza, kuko ari uguhemukira Imana iri hejuru. Hari ubwo nishimiye kurimbuka kunyanga, cyangwa nkishyirishwa hejuru n'uko ibyago bimugezeho, ahubwo sinakundiye akanwa kanjye gucumura ngo mbifurize gupfa muvumye. Hari ubwo ab'iwanjye batahamije bati, hari umuntu wabona n'umwe wavuga yuko adahagira mu rugo rwe? Nta mushyitsi naraje hanze, ahubwo umugenzi wese naramwugururiraga. Hari ubwo natwikiriye ibicumuro byanjye nka Adamu, ngahisha ibyaha byanjye mu gituza, bitewe no gutinya iteraniro rinini, ngaterwa ubwoba no kugawa n'indi miryango, bituma nceceka sinsohoke. Iyaba hari unyumvise, dore ngiki icyitegererezo cyanjye, ishobora byose n'insubizi, nanjye mbone ibirego byanditswe n'umwanzi wanjye. Ni koko nabiheka ku rutugu, nabyitamirizaho nk'ikamba, namumenyesha umubare w'intambwe zanjye, nkamwegera nk'igikomangoma. Niba imisozi yanjye ihururiye kundega, n'amayogi yo muri yo akaririra hamwe, niba narariye umwero wayo nta feza ntanze, cyangwa niba naratumye bene yo baheba ubugingo bwabo, noneho ibisura birakamera aho ingano n'urukungu rumera hasi ayiri. Iyo niyo ndunduro y'amagambo ya Yobu. Kadusome n'igice cya 32 ibya Elihu. Nuko abo bantu uko ari batatu barorera gusubiza Yobu, kuko yari yiyizi yuko ari umukiranutsi. Maze uburakari bwa Elihu mwene Barakeli w'umubuzi wo mu muryango wa Ramu burabyuka, bukongera Yobu, kuko yihaye gukiranuka kurusha Imana, kandi arakarira na bagenzi be batatu, kuko batabonye icyo bamusubiza, kandi bakagaya Yobu. Ariko Elihu yari yarindiriye kuvugana na Yobu, kuko yamurutaga ubukuru. Maze Elihu abonye yuko abo bantu babuze icyo bamusubiza, uburakari bwe burabyuka. Nuko Elihu mwene Barakeli w'umubuzi aravuga ati, ndi muto namwe muri abasaza, nicyo cyatumye ntinya, sintinyuke kubamenyesha icyo nibwira. Naravuze nti, abafite iminsi nibo bakwiriye kuvuga, abamaze imyaka myinshi nibo bakwiriye kwigisha ubwenge. Ariko mu bantu harimo umwuka, kandi guhumeka kw'ishobora byose niko kubaha kujijuka. Abakuze si bo bazi ubwenge, n'abasaza si bo bamenya imanza. Nicyo gitumye mvuga nti, nimuntegere amatwi,
nanjye mbumvishe icyo nibwira. Dore narindiriye amagambo yanyu mugitekereza ibyo kuvuga, ngira ngo nze kumva impamvu zanyu. Ni ukuri nahagurukiye kubumva, ariko nta n'umwe muri mwe wemeje Yobu, cyangwa ngo amusubize ku byo yavuze. Mwitonde kugira ngo mutavuga muti nitwe twaronse ubwenge, nta muntu wamutsinda, yatsindwa n'Imana. Si jye yerekejeho amagambo ye, nanjye sinamusubiza amagambo nk'ayanyu. Barumirwa, ntibongera gusubiza, ntibagira ijambo bavuga. Mbese mpore kuko ntacyo bavuga, kuko bahagaze ntibongere gusubiza? Njyeho ngiye gusubiza, ngiye kuvuga icyo ntekereza, kuko amagambo anyuzuyemo umutima undimo uraniga. Dore igituza cyanjye kimeze nka vino idafite aho ibirira, nk'intango nshya igiye guturika. Ngiye kuvuga kugira ngo noroherwe, ngiye kubumbura akanwa kanjye musubize, ne kurobanura abantu ku butoni cyangwa kugira uwo nshyeshya, kuko ntazi gushyeshya. Nashyeshya Umuremyi wanjye yankuraho bidatinze. Ibice 33. Nuko rero Yobu, ndakwinginze wumve ibyo mvuga, kandi utegere amatwi amagambo yanjye yose. Dore ubu mbumbuye umunwa wanjye, ururimi rwanjye ruvugiye mu kanwa kanjye. Amagambo yanjye agaragaze gutungana k'umutima wanjye, kandi ibyo nzi ururimi rwanjye rurabivuga ntafite uburyarya. Mwuka w'Imana ni we wandemye, kandi guhumeka kw'ishobora byose niko kwambeshejeho. Nubishobora unsubize amagambo yawe, uyatunganirize imbere yanjye, uhagarare ushikamye. Dore mpanye nawe imbere y'Imana, nanjye nabumbwe mu gitaka. Umva igitinyiro cyanjye ntikizagutinyisha, kandi ukuboko kwanjye ntikuzakuremerera. Ni ukuri wavuze numva, kandi numvise amagambo y'ijwi ryawe uti, ndaboneye nta gicumuro mfite, nta rubanza rundiho, kandi nta kibi kindimo. Ariko rero inshakaho impamvu, indebaho nk'umwanzi wayo. Ibirenge byanjye ibishyira mu mbago, yitegereza inzira zanjye zose. Reka ngusubize muri ibyo ntukiranutse, kuko Imana isumba abantu. Ni iki gituma wiyigisha impaka, kuko itagomba gusobanura ibyayo? Imana ivuga rimwe ndetse kabiri, nubwo umuntu atabyitaho. Mu nzozi, mu iyerekwa rya nijoro, igihe abantu bashyizweyo basinziriye ku mariri yabo, niho yumvisha amatwi y'abantu, igashyira ikimenyetso ku byo ibigisha, kugira ngo igamburuze umuntu mu migambi ye, ngo imaremo umuntu ubwibone bwe buhishwe. Ubugingo bwe iburinda rwa rwobo, no kubaho kwe ikakurinda kurimburwa n'inkota. Maze kandi ahanwa n'umubabaro ari ku buriri bwe, ahora aribwa mu magufa ntahweme, bigatuma ubugingo bwe buhurwa ibyo kurya, n'umutima we ukanga ibiryoshye. Umubiri we urananuka ntube ukigaragara, n'amagufa ye atagaragara akanama. Ni ukuri ubugingo bwe bwegera ikuzimu, no kubaho kwe kwerekeye ku barimbuzi. Niba abonekerwa na marayika w'umurengezi, n'inyamibwa imwe mu gihumbi, wamenyesha umuntu inzira akwiriye kunyuramo. Niho Imana yamubabarira iti murokore, kugira ngo atamanuka akajya muri rwa rwobo nabonye Umucunguzi. Umubiri we uzagwa itoto birushe uw'umwana, asubire mu busore bwe. Asaba Imana, nayo ikamugirira ibambe, bituma ayireba mu maso anezerewe, kandi igarurira umuntu gukiranuka kwe. Aririmbira imbere y'abantu ati, naracumuye nkagoreka ibyari bigororotse, ariko ntacyo byamariye. Nyamara yancunguriye ubugingo ngo butajya muri rwa rwobo, kandi kubaho kwanjye kuzareba umucyo. Dore ibyo byose bikorwa n'Imana igenza ityo umuntu kabiri ndetse gatatu, kugira ngo igarure ubugingo bwe butajya ikuzimu, abone kumurikirwa n'umucyo w'abazima. Huguka cyane Yobu we, untegere amatwi, uceceke nanjye mvuge. Niba ufite icyo kuvuga unsubize, vuga, kuko nifuza kugutsindishiriza. Niba ari ntacyo untegera amatwi, ceceka nanjye nkwigisha ubwenge.